Kadudu, mugore mwingi mubwire. Ndaje kabanza natereka. Nyabuna ihute hute hute. Birute. Uraho. Seka dukora kwagemo ndamutsa neza birute. Ni amahoro. Ni amahoro. Mu nzu ni amahoro. Ni amahoro. Abana baryamye. Yego, baryamye nuko nyine Baryamye kare. Nuko nyine nagutegereje. Wirute. Ureba ku isaha muri muri saa ngapi? Ni saa ngapi n'igice na 50? Ngaho ego basanga saa ngapi n'igice na 50 bibone. Nizo sindi gutanga urwanjye hari undi utanga urwe. Birute se. Nguha amakuru rero. Umva. Undi ngaho. Uzaba n'umunyamakuru. Umva nawe umunyamakuru. Uzaba umunyamakuru mu rusisiro. Oya, wowe nzaba nk'umunyamakuru mu Bigogwe, urumva? Tuzavuga abaguze inka. Kaje mvuga abaguze inka nziza, abagurishije ibikuyu, abafite inka nziza, abejeje ibirayi. Naho abanyamakuru maze iminsi yose tuvuga mu Bigogwe gusa. Ariko uvuze ko ugashyira no mu Gataga no muri Bitenga hose ukavuga. Kaje mvuga mu Bitenga, nkavuga mu Bihanga, nkavuga mu gati kamwe, akantu kawe sawa. Ubu ngiye guhindura umushinga. Ahubwo ubuze iby'inka nibuka. Gusa ndi kumanuka mvuye mu nka, urabona harangize kwandi mu bandi. Mu cyo kwandi mu bandi. Ndamanuka mpura n'umugabo ngo wari uvuye mu Ibweru arongoye inka. Urabona wa mukobwa w'urukara. Kwa Murenzi? Ura ajya mu Murenzi uriya mwana wa Donati. Uriya mukobwa w'urukara niyo ari kuzoje ubona ukoje ubona ukabona ari mu mwijima. Ngiye kubona mbona inka ikizamuka mu muringoti iva mu bwato. Ngiye kubona mbona niwe. Na ka gasatsi. Yahindutse inka. Oya, nagiye kubona mbona barasa neza, barasa neza. Abati Donata mpinga. Ni wa mukobwa Donata si ukwihindura biranyobera. N'ukuntu wa mukobwa Donata afite na twa tuntu tugira nka muno twizirinze. Takabaye nk'abanyamaguru mbona na yanka niwe pe. Rero kureba ngo inahera ifite amazege bifite nyashi. Nyashi ni ibiki? Ni amazege. Ntabwo amazege yabese n'amaki. Ntabwo uzi amazege be. Amazege be y'inka ndayazi. Ni gute yabaye nyashi? Ahubwo se nyashi ni ibiki? Nanjye numvishe kaka numvishe agapira bivuga. Kandi uzozira umunwa wawe. Uzozira iki? Kugira ngo nimba nyenda nyashi ari kukugambanira igihugu, ntiwaba urimo ba mbere. Ariko nose ko yavuze ngo nari muri aka gofero abara umukobwa atambutse ko umukobwa afite nyashi. Hanyuma nyashi ni iki? Mbwira. Nyashi ko yambwiye ko yambwiye nyashi ni ibiki ko nanjye nahise nafata ariko nduzi. Uzi ngo nyashi ni iki? Ni ikibombe. Inka mwene data. Ikibombe? Tukomeze uvuge ibyo utazi. None ubwo kagofero uwo mukobwa yari afite ikibombe mu kibuno. Ubwo yarabibonye. Ngo kibuno. Nyine nabwiye Dona navuga ati kagofero si kagofe. Mbese nyashi ni ibiki? Ahubwo ni amazege. Ese amazege si ikibombe? None mutekereje iki? Ntacyo. Ntacyo mwibaye. Nyashi ni ikibombe yarakubeshye. Mwene data. Ikibombe? Ikibombe abrazana abatutsi arimo guhura. Unteye ubwoba. Mu Rwanda se bagendana ibibombe ku kibuno. Uje ukomeza ahubwo wegera abantu bari bayabura bafite nyashi. Nyashi ni ibibombe uje bagendera kure. Ni ukuvuga ngo nyashi ni ikibombe. Ni ikibombe cyane guturikana urebye nabi. None kuko ubwe kuri amazege. Kagofero umwana ute? Kagofero ese kagofero ko yataha amakwe menshi. Kandi kagofero azoguta mu ruzi uri kugwita ikiziba. Se ko kuntera ubwoba. Aka kadora ntabyo uzi. Ndabizi. Kamere ndakurusha ndakarwiza. Ntabyo uzi. Ntabyo uzi, ntabyo uzi. Uko uranyibukije. Ntabwo nabyumvanye gusa. Ejo bundi ndi gutana n'uje twaturuva ngo nitwo twatunyeshuwe tw'utugimbi. Turuva ngo ngo nkora kuri nyashi. Ntabwo ikibombe. Kadu ntabyo uzi uruwaha ruba mu Bihanga. Naranyibesha akamuvumbuye. Ako nyashi. Kora. Nyashi n'amazege. Ahubwo kadebe Donati twe tuvuganye ko ahubwo si yo nka iyo ngo uzari rw'inyanga ndebe ko izantuza. Ndakaburukiza inka ako se reka nkwereke uzitegereze nziza. Nusohoka mu gitondo uyirebe. Urabona mukecuru hano hirya ufite umugasaza witwa Gasasira, umugore wa Gasasira. Urebe inziza ubona inziza nitaha ukuntu igenda. Uzareba. Saa sita ndakabuye, nasigaye mbona inka zisa n'abantu. Batetse inzoka n'ibirayi. Inzoka n'ibirayi. Mwene data nti nta mugogo uje ujya biriya bintu. Ayigamana. Urabundaje, urabundaje. Wasize umbwira ngo ngutekere inzoka n'ibirayi, ngo nshiremo n'inyanya. Ese bagi barazigura? Ego, none nagiye kuri botike kwa Ntuza, mvuga nabyo inzoka. Ese ko wabyuka dukumbura, ese nta fu y'ibigori irimo umutekera agatsima? Nahise ubwo ndaje mu ziko muri iyi saa 4. Ese kubundaje. Uzogera ejo ntakiri bube. Oya, harimo amata se byibuze? Ni amata yarimo.